Urumva neza ko ni shampiyoni bitoroshye kandi buri kipe bwayaje izanwe n'uyu mwenda wa shampiyo. Ku rwanjye ruhande abatari bari nabumvisha yuko bari umukino w'utoroshye kandi uwari wese aba ashaka gutwara. Urumva kuko habaho kuganira n'umutoza, urumva iyo naza kugenda ntabwo Javai Novotec yari gukora. Ura Venker watsinze wo mu ikipe yanjye, urumva we nta kintu agomba gukora, yagomba kubacomeka burundu. Urumva ko ibya uko yabacumitse nta mbaraga yatakaje kurinda agera hano muri metero za nyuma aribwo yaje kubiyaka agahita yambuka umurongo. Urumva uko twe twepanze nka ekipe nta cyanshimije nko kuba byabashije kuba byajya mu bikorwa twa twatsinze. Isiganwa ryari rikomeye n'ubundi njyewe ntekereza ko amasiganwa yose maze gukina nta siganwa riba ryoroshye, ahubwo biterwa na bagenzi bawe uko bameze nawe uko umeze, mukagenda mubona communication y'ukuntu wenda uko umuntu ameze. Ni ukuvuga ngo Tour de l'Avenir ntabwo nzayikina, nakagombye kuyikina uyu munsi. Njyewe nashatse viza yanjye iriho amafuti, biba ngombwa yuko ntagenda n'iyi shampiyo sinari kuyikina kubera ko nakagombye kuba naragiye muri Tour de l'Avenir, ariko ejo byarahindutse biba ngombwa yuko ntagenda ku mpitanshi na ino shampiyona. Uva nari mfite imyitozo ya Tour de l'Avenir bitewe na bagenzi banjye bamfashije, nza kugera hano meze neza kubera ko bari bamfashije cyane, ndavuga ati ntabwo ndi bubatenguhe, ngomba gutsinda. Urumva ngiye gukomeza imyitozo, nshobora kwitabira andi marushanwa azakurikira, ariko ntabwo nzi ngo azaba ryari, ariko ntabwo nahagarika imyitozo, ngomba kuyikomeza.